Maria ndabyanze ushimuta usozo ceceke ukene ntuvuge ufushu wawe ntumushyingure ntumuririre oya oya ndabyanze bakunzi baraditeme ndabaramukije cyane muri uyu munsi tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2023 ni Tabitha Gwiza kuri raditeme cyane cyane by'umwihariko mu kiganiro cy'ubumuntu mu bantu bakunzi b'ikiganiro cyacu ubumuntu mu bantu ndabashubuje cyane hari hashize igihe ni nubuzima nubuzima mwanyurabura murabizi namwe iyo abantu bahagurutse kurwanya karengane ntabwo biba byoroshye ni ntambara n'urugamba ariko ndahari turahari muri munsi rero mfite ikiganiro kidasanzwe n'umutumirwa udasanzwe wakwibaza uti ese kuki uvuga ko ari umutumirwa udasanzwe nkunda kubivuga ndakuvuga ko umutumirwa abadasanzwe iyo ari umutumirwa mushya kuri radio yacu iteme iyo ari umutumirwa mushya bitewe ndetse cyane cyane nahwari mbabwire bibari special muri uyu munsi rero dufite umutumirwa uri mu gihugu cyacu arabibibwirira ari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndagira ngo rero ntarajya muri byinshi musabe aze abanze abaramutse hanyuma namara kubaramutse ubwo tuganire karibu umutumirwa wanjye murakoze kunyakira Yego urakoze cyane nawe kuza kuri Raditeme ndagira ngo mbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina ubanze wibwire abakunzi b'ikiganiro cy'umuntu mu bantu hanyuma tuganire twese twakumenye kuko nange nabwo nkuzi nange ndifuza kukumenya ubwo rero ijambo ni ryawe murakoze cyane ndi Pastor Kamana Wilson nkaba rero nishimiye Kamana Wilson Aha, uri mu pasteri. Ndi pastori. Okay. Karibu Kamana Wilson. Urabizi ko kuri muri jewe ndi mu mwishyaka rya politiki ryitwa urunana ruharanira impinduka z'abanyarwanda. Turi kumwe rero n'umuvandimwe witwa Kamana. Ubwo rero none ubaye speciale inshuro ebyiri kuko witiranwa n'umuntu wacu yitwa Ashire Kamana none nawe izina ryawe ni Kamana Wilson ikaze rero ikaze kuri radio iteme none niba ubwo uri pasteri rero ntabwo navuga ngo niba uri ndakwizeye ibyo mbwiye kuri pasteri ndagira ngo
ngusabe rero noneho mbere ko twinjira mu kiganiro unadusengere uturagize imana kiganiro cyacu kigende neza. Murakoze cyane. Mureke rero duce bugufi dusenga imana. Mana ishobora byose, mana nziza, mana igira ubuntu, tugushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye muri iki kiganiro. Tugushimiye ko arinze abagabo, kurinda abagore, kurinda abana, kurinda abari mu Rwanda, kurinda abari muri Afurika, kurinda abari muri Amerika, muri Aziya, mu Burayi, mu migabane yose, kandi mu byiciro binyuranye. Ushimiye kandi uhagukiye Mana, turagusaba kugira ngo utware ibyaha tugucumaho uko bwije n'uko bukeye, maze wumve gusenga kwacu. Turasenga dusabira amahoro isi. Mana, twumva intambara hirya no hino, turumva umutekano muke hirya no hino, turumva abantu bishwe hirya no hino, turumva inzara, turumva ibyorezo. Turasenga dusaba kugira ngo wigaragaze, maze urengere abantu bose bafite ibibazo, kandi wumve gusenga kwacu, ukize abarwayi, wumve gusenga kwacu, utange amahoro hirya no hino, abafitanye amakimbirane, mwami ubunge, kandi ako tuzagushima. Rero muri iki kiganiro tugiyemo, ari umuyobozi w'ikiganiro, arabumva ikiganiro kano kanya, ari n'abazacyumva. Mana, bazakomeza gufashwa n'umwuka wera, bagorwe n'ijambo ryawe, gukora ibishimwa nawe, utuye isi kugira ngo uyoborwe nawe kandi uyihe amahoro. Ni uko dusabye twizeye kandi dushima ko Imana yumva, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. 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 Urakoze cyane. Namwe. Uyu munsi rero, Pasiteri Kamana, uyu munsi nanjye kuri jye ni umunsi spesiyali kuko n'ubwa mbere nakiriye umupasiteri. Urumva mwabaga mwenyine, none mubonye n'undi mupasitori uzajya ubasengera ko bije n'uko bukeye, kugira ngo mubiganire no mwishake Imana ibayobore. Amen. Urakoze cyane. None se pasiteri, urihe? Nubwo mbizi ko wambwiye kuri mu Rwanda, wambwiye ko uri mu Rwanda. Uri mu Rwanda hagana he? Ubu ndi mu Rwanda i Kigali. Aha. Umurwa mukuru mu nkengero nimwo ndi, nimwo nkorera. None se mboneyeho gusuhuza abantu bari kumva iki, bagiye kumva iki kiganiro, wenda n'abazacyumva ejo cyarangiye, kugira ngo bakomeze bafashwe n'ubuntu bw'Imana. Ariko cyane cyane ndabasuhuza mbifuriza amahoro, ndabasuhuza mbifuriza gukomeza kugira kugubwa neza n'Imana, kandi abumva radiyo iteme bose n'abayikoraho ndabasabira kugira ngo Imana ikomeze kubaha umugisha. Amen. Urakoze cyane. Ni ukuri imigisha turayakiriye, ndetse n'abakunzi bacu, bakunzi ba radiyo iteme n'abakunzi b'ikiganiro Umuntu mu Bantu bose, iyo migisha ni ukuri barayakiriye kandi twese turayikeneye. Amen. Amen. None rero uti ndashaka kujya kuri radiyo iteme, cyane cyane by'umwihariko mu kiganiro cy'Umuntu mu Bantu. Ibyo bintu byaje bite? Wabitewe n'iki? Byagenze bite ngo wumve ushaka kuza hano? Nashatse kuza kuri radiyo iteme nkabaza cyangwa nsaba ubufasha. Ndatabaza kandi ndasaba n'ubufasha. Ariko mbere y'uko mvuga by'umwe uko inkuru yose muri rusange, ndabanza gushima ubuyobozi bwa radiyo na televiziyo iteme. Ndashima abayobozi uburyo bitanga uko bwije n'uko bukeye, kugira ngo bavuganire rubanda, cyane cyane bagire ibyo bakosora. Imana ibahe umugisha kandi ijye ibashoboza gutekereza cyane cyane ibyagirira neza abaturarwanda akamaro, cyane cyane mu byiciro bitandukanye, ari mu cyaro, ari mu mujyi, abarengana, abagirirwa nabi, abafite ubukene, abafite ibibazo. Ndashima mbere y'uko mvuga ibindi byose, ndabanza kubashima uburyo uko ijoro n'amanywa mbese mudahwema kuvuganira abantu. Hanyuma warumbajije uti cyanteye kuza hano. Nari maze kubivuga ko ari ugutabaza no gusaba ubufasha. Yego. Nari maze kubabwira ko ndi pasitori wabirobanuriwe kandi wize teoloji. Hanyuma icyanteye ni ibintu bibiri. Ubwo icya mbere nateze amatwi radiyo na televiziyo iteme, mbumvana mu biganiro mukora umutima w'urukundo. Amen. Mbumvana umutima wo gutabariza abari mu kaga, n'amazina nayavuga muyambajije. Mbumvana kuvuganira abadafite kivugira.
mbumva nakubabarira abantu cyangwa kugirira impuhwe abarengana mbumva nagukosora kumva gukosora hari ibintu byakosorwa mu gihugu cyacu hano ibintu byahinduka kandi nta maraso avuye bigahinduka mu mahoro kandi bigahinduka n'ubuyobozi cyangwa ntihagire uhutanga kubera ibitekerezo bye mbumva nakujya inama kucyateza imbere umunyarwanda uwo ari we wese iyi ngiyi impamvu yatumye numva naza gutabaza kuko numvaga mfite abantu banyumva numvaga mfite abantu bazamvugira numvaga mfite abantu bazumva akababaro kanjye ikibazo cyawe ndumvaga nkishubije urayishubije cyane rwose urakoze cyane ni ukuri duhora dusaba imana ngo Uwiteka turinde kumena amaraso kuvusha amaraso nubwo amaraso ameneka buri munsi aho ngaho ariko turifuza ko ibyo bintu bihinduka kandi mu mahoro nta maraso amenetse y'abana b'abanyarwanda nubwo ameneka buri munsi ariko abo babikora bamenye yuko bazahanwa bazajyanwa mu nabyita ngo iki bazajyanwa imbere y'imana n'imana izabibabaza imana izabibabaza ariko rero mbere ko imana ibibabaza no mu isi bagomba kubibazwa cyane kuko barahemuka cyane rero reka ngushimire cyane muvandimwe urakoze ubwo rero iyo migisha udusabiye ibyo umbwiye utubwiye byiza reka nanjye mbibwire abajya batwumva bahora bafasha aba batabaje nkunda gukoresha ijambo ryitwa gupfumbatura igipfunsi muvandimwe wowe aho uri hose uhora witaba iyo tugutabaje nk'uku Pastor Wilson agiye kutubwira ibibazo yahuye nabyo cyangwa icyatumye aza gutabaza ntabwo nshidikanya ko ubu ibyo ugiye kutubwira hari umuntu bizakora ku mutima akaba icyo afite cyose mu gipfunsi azapfumbatura igipfunsi agafasha Pastor Wilson kandi mbabwire mwebwe muhora mubikora nkora mbashima uko bwije n'uko bukeye ntimuzajye mubikora kubera ko mutegereje ishimwe abantu turi abantu ariko buriya mu ijuru biba byanditswe amena amen mu ijuru biba byanditswe iyo wapfumbatuye igipfunsi ukagaburira umwana wa burayi ugafasha umubyeyi udafite kivurira ugafasha Pastor Wilson ugiye kutubwira ibibazo afite ugafasha ni ukuri bavandimwe ntimuzajye mugira ngo mutahasi nubwo nanjye ubwanjye nkangiye tabitagwiza ntabashima ariko mujye mumenya ko Imana ibashima ndetse cyane reka ne kwizimba mu magambo rero pasiteri nguhe ijambo utubwire ibibazo wahuye nabyo bimeze bite ubu ngubu usumeze ute ijambo ni ryawe yakoze mu kubasangiza ibyanjye na hari imirongo nashatse kubanza gusoma nk'uko wari ubivuze hari umurongo uri mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa 44 handitse ngo abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabiguraga bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye mwakire neza ijambo ry'Imana rero amena ayo ni amagambo dusanze mu gice cya kabiri mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umurongo wa 44 umurongo wa 45 ni kuvuga ngo nashimye ko nk'uko nari maze kubivuga haruguru nashimye kubasangiza ibyanjye hano mu byakozwe n'intumwa kenshi abantu bibira ngo gusangira ibyo kurya n'ibyo kunywa ariko uko bakennye uko bafite ibibazo bagomba gusangira abantu bagomba gusangira byaba ari ibyiza byaba ari bibi buri muntu akamenya uko ari uko mugenzi wameze kugira ngo abone n'uko amufasha incama cy'ikibazo cyanjye nahuye n'ikibazo cya mabank ugerageze gushyira ijwi hejuru gato yego nahuye n'ikibazo cya bank na bo mu kazi barandihishije
nahuye na n'imicungire nabo twakoranaga bamfasha neza gukora umurimo twakoraga hanyuma turi amafaranga menshi yari imbe ni kuvuga ngo ni nka miliyoni zari miliyoni 12 na ngurisha ibintu byose nari mfite ngurisha inzu ngurisha imirima ngurisha nari mfite sigari sorry kusize inyuma ntabwo mbyumvise neza ngo izo miliyoni 12 ngo iki zavuye ni kuvuga ngo muri mu kazi twakoraga kwanje gutanga kwaje gutanga akazi mu bandi bantu muri ruya byemeza mirimo noneho imirimo ikorwa nabi imirimo ikozwe nabi tuza kuriha baza kundihisha amafaranga ngewe wowe wari byemeza mirimo oya ni byemeza mirimo nahaye akazi okay wahaye akazi byemeza mirimo noneho byemeza mirimo muhaye akazi imirimo ayikora nabi noneho biza kuvuga ko nagize uburangare ngize banshinje uburangare rero uburangare butuma ntegekwa kwishyura amafaranga yose yagombaga kwishyurwa guyemeza mirimo kuri iyo mirimo kugira ngo itungane ni nko gusubiza reka mvuge ngo reka gusubiza amafaranga guyemeza mirimo yari yatwaye kwa kundi kubaga umuntu mbese biyagombaga gukora ntabikore noneho ibwo ndiha amafaranga ngurisha ibintu byose nari mfite hasigara kugira ayo mafaranga uyaherweza mirimo yebiyemeza mirimo kuki wagombaga kumuha ayo mafaranga atakoze imirimo neza no kuvuga habayeho ikibazo mu masezerano abaye ikibazo mu masezerano kwa kundi bashyira amasezerano ngewe nashyize mu gipasitori hanyuma wagi agiye kurega adutsindisha ko hari ibyo yongeye gukora bitari mu masezerano ariko wavuga akagaragaza ingingo zimurengera noneho ubwo nza gutegekwa kwishyura amafaranga zari miliyoni 12 n'ibihumbi 380 urumva noneho ubwo ndishyura ngurisha ibintu byose nari mfite ngurisha inzu ngurisha imirima byose nari mfite hanyuma rero ubwo nza no guhagarara ku murimo kugira ngo njye gushaka ubushobozi bwo kwishyura aya mafaranga asigaye miliyoni 6 n'ibihumbi 421,800 ubwo wishyuye 6 na hasigara izindi 6 ariko muri aya 800 ubwo ni ukuvuga wenda hari icyo nari nsimbukiye ubwo ni ukuvuga ngo uyu munsi ndimo uwo mwenda ariko hari n'andi ya banki ari muri aya ngaya urumva mpagaze ku murimo hari imyenda nari mfite muri banki sinongera kwishyura kubera uku kuriha mbese ntafite ikintu nyishyura noneho ubwo ni ukuvuga ngo ku mwenda nyirizina ubwo nari mbivangavanze umwenda nyirizina wa mwenda nakubwiye ni ukuvuga ngo nari nsigajeho miliyoni imwe n'ibihumbi 166 muri za miliyoni 12 wari ushigajemo miliyoni imwe n'ibihumbi 166 ariko muri uko guhagarara ku murimo no kwishyura ayo ngayo na ya rwiyemezamirimo hari andi mafaranga nari ndimo banki ntashoboye kwishyura kubera ko ndi kwishyura uwo mwenda urumva byose byarahagaze ni nk'uko iti wacamo itiyo y'amazi yagemuriraga abandi bantu ubwo rero nsigara mfite umwenda uyu munsi wa miliyoni 6 n'ibihumbi 421,888 ubwo nakwishyura aya mafaranga narihaga nkishyura na banki bikarangira nkasigarana ubukene nibura gusa ni ukuvuga ngo totari urimo miliyoni 7 eshatu oya
eshesha tuni bumbi maganani na mirongo na makumyabiri na kimwe. Wongeho na ya miliyoni imwe wambiye. Iyi miliyoni imwe? Ni ibihumbi ijana na mirongo itandatu. Ye. Mhm. Yaba ari miliyoni zirindwi n'ibihumbi magana atanu na mirongo inani na kimwe. Magana atandatu mirongo inani n'umunani. Turakumva? Nkomeze. Yego. Ubu rero ibyo ngibyo ndabifatanya mbega na ubu ndacumbitse aho ndi. Ndacumbitse, narayigurishije, ndimo umwenda, sifite icyo gukora, ubwo mfite ibibazo bitatu mbese. Mfite ikibazo cyo kwishyura umwenda, amasore, nkagira ikibazo cyo kuba ntafite aho mba, hanyuma n'icyo kuba ntafite akazi gatuma ngaburira umuryango. Ubwo muracumbitse mwese n'umuryango? Eh, turacumbitse. Uravuze ngo bagurishije ibyawe bateje cyamunara? Oya, ni njye wabyigurishirije ariko ubu ngubu imanza urumva narabigurishije ariko mbigurisha mbere y'uko ntangirize cyamunara ariko nabwo umwenda wagakuranye. Umwenda wagakuranye. Imanza ubu imanza ma banki yandeje baranka bakiriye bampaye iminsi ijana na makumyabiri. Mbega afite inyandiko zo bita niba bazita inyandiko mvugo z'urukiko n'inyandiko z'urukiko mbega naratsinze urumva ntabwo naburanye mpakana nemeraga abantu noneho bampiye icyo kwishyura cya iminsi ijana na makumyabiri ariko nayiri kurenga. Waburanye wemera icyaha? Banki. Oh, wemera banki ko irimo umwenda nyine aya mafaranga nayemereye mu kazi yaya niyo yo gusubiza mu bijyanye na rwiyemezamirimo. Iza miliyoni cumi n'ebyiri nabyemereye mu rwego rw'akazi. Noneho banki nayo ntinze kuyishyura irandega mu rukiko rwa mbere mu rukiko rw'ubucuruzi Kigali i Nyamirambo. Barandeze njya kuburana banki ifite abavoka uyiburanira njyewe ndagenda ndiburanira kuko ntabyo naburanaga kwari ukugenda kuvuga ngo nibampe igihe banyongerera igihe cyo kwishyura nagombaga kurangiza kwishyura muri makumyabiri makumyabiri na kane mu mwaka utaha. Ariko kubera ko nifite bararene byinshi barandega ikirego cyitwaga guhagarika amasezerano kubera ko nari natinze kwishyura. Ariko se nsubiye kuri cya kibazo nari nakubajije, uyu rwiyemezamirimo niba atari yagukoreye akazi mwari mwasezeranye kuki wemeye kumuriha? Ntabwo ndi kubyumva. Yewe ni ukuvuga akazi yakoze yanze kuvuga ngo yarakoze ajya kwishyuza ni ukuvuga kwa kundi amatorero agenda yishyuza yimura abantu yimura abakozi. Njyewe baranyimuye urabyumva? Noneho banyimuye abansimbuye banga kumwishyura, banga kwishyura rwiyemezamirimo wari wakoreye itorero aho wari pasiteri. Yego. Ariko se akazi yari yagakoze neza? Yari yagakoze neza. Noneho agenda yongeramo n'ibindi yabonaga bikenewe. Ariko noneho baza kuvuga bati amafaranga ubwo atari muri rumizi, ubwo bitagaragaye muri rumizi, ni amakosa yawe n'uwari waguhaye akazi. Okay. Akazi yakoraga se ntabwo karakitorero, ntabwo karakurusengero? Akitorero, nakitorero n'amasezerano arahari urumva ngene na namwandiki kwari kwakoranya amasezerano nteraho na kashi ya paruwasi nayoboraga. Okay.
none se kuki ari wowe wakurikiranywe kandi yarakoreye itorero ubwo icyamfashe icyo bamfatishije kimwe cya mbere nanga kuburana nko mu pastor ndo kuburana mu itorero imbere y'umuyobozi mbese nka byanze byo kuvuga ngo isone ziri gushuburuzi cyane cyane ingingo yansinze nuko ntabishyize muri romise mu ihererekanya bubasha ni kuvuga ngo ni sorry arabati imirimo yarakozwe nibyo avuga byarakozwe nubwo mu masezerano hari umutwe gobetse yagiye ashyira mu mukasi nimubanje kwemeranya neza ari utuntu turi kujya dusakuza niba hari ibintu uri gukora aho ubireke kugira ngo tukumve neza yego naye nabaye nk'uvuga ubutumwa nk'ubwiriza kwa kundi umuntu aba azamura amaboko akanakubita ari n'ahantu kugira ngo niyo mpamvu yes nuko so umuntu yarakoze ndagira ngo mbyumve neza kuko nge ntabwo ndi kubyumva umuntu yaraje akora akazi mwapatanye uri pasiteri wo ku rusengero w'itorero runaka noneho urimuka ibyo ni ibintu bisanzwe ariko akazi yakoze ntabwo ari wowe ku giti cyawe yagakoreye itorero ntabwo niyo waba warabishyize muri iyo romise utaranabishyizemo uko byagenda kose akazi yagakoreye itorero ntabwo ari wowe ku giti cyawe kuki wemeye kwiha ayo mafaranga ntabwo ndi kubyumva nigeze kujya kwa prokireri ndamubwira nti rero hari umuntu mwafunze ngewe nka pasitori nabaza n'ibimenyetso bimushinjura cyakora nanga mukomeze mukore iperereza ariko nabaza n'ibimenyetso bigaragaza ko uyu muntu witwa gutya mwafunze arengana urukerera arambaza ngo ndagira ngo mbaze pasitori nti muri uru rwanda uwo muntu ni urengana wenyine uwo bari bafunze ninde ni umuntu bari bafunze n'urugero nkuhaye n'urugero nkuhaye rwo kurenganywa nge ariko ibyo nkubwiye byose nibyo nabayemo nagiye kwa prokireri igihe kimwe hari umuntu bari bafunze udahuye na kesi yanjye noneho njya kumubwira nti rero nakuza n'ibimenyetso simusiga bigaragaza ko uyu muntu mwafunze arengana abantu bamushyizeho urubanza ngo bamurenganye ati wakoze kubiza ariko ndagira ngo nkubaze muri uru rwanda niwe urengana wenyine niko yambajije nabwira nti ntabwo mbizi ariko nuko nzerenga so icyo nkikubwiriye urwo rugero ndukubwiriye kugira ngo nkubwire ko abantu barenganya abandi babaho niba imirimo yarakozwe koko kandi niba narasinye mu izina ry'itorero kuki hatakurikira mu itorero ako kantu kikorewe ngo kuki ntabishyize mu ihererekanya bubasha niko bangondagondesheje bituma bandihisha ayo mafaranga yose kubwiye ko byabayeho abantu benshi iyo mbibabwira ntabwo si wowe wenyine utabyumvise ariko urumva nanze kuburana ndavuga nti reka ne kuburana n'itorero imbere y'umuyobozi hanyuma nkomeze nitwaze buhoro sa imana izandengere izabugaragaze n'ukuri uko kuri ariko ibyo nkubwira niko byagenze wanze kuburana gushinja cyangwa se kuburana n'itorero ubereye umuyobozi ariko ubu ngubu urimo urasafaringa iryo torero riricecekeye ntacyo ribabwiye ubwo se noneho riragaramye n'ubu ngubu ubufashijwe n'imana n'abantu bayo itorero riri aho ngaho kandi ibyakozwe abantu babyishimyemo none se ubwo nko kubahishira gutyo tubyita iki ni uku ni bya bindi by'abanyarwanda se byo kwanga kwiteranya ni bya bindi se ngo iki kirisha uburozi isoni zirisha uburozi ntabwo ndi kubyumva njyewe ubwo urumva icya mbere ibyo ngibyo bandi ndiha ntangira kuriha nayo ndi mu murimo harimo no kuvuga ngo reka nkomeze ndengere umurimo no kurengera icyubahiro noneho
ariko birangira nubundi ngiye donc ni kavuye ngo mvuye mu murimo wa wundi narengeraga uvuye mu murimo busa nkaho umaze umwaka wose ntakora abo wahishiriye ni nabo bagukuye muri uwo murimo birumvikana wagombaga kurega itorero ariko ubu usifite ukondirega kuko n'amafaranga yo gutegesha njya mu rukiko nayigarama ubu ntacyo nabona ubu simbishoboye kuko ubu ndi mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ibyiciro urabizi se nibura ndabyumva ntabwo mbizi ariko ndabyumva njya numva bivugwa icya mbere icya kabiri icya gatatu icya mbere ni icy'abakene cyane icya mbere ni icy'abantu bafashwa barihirwa mituweli baha inkunga y'ingoboka bo ariko sina ngewe ubu nta wakishiramo kuko nyine iryo zina ry'uko ndi pastori nta wanyandika muri icyo cyiciro cya mbere wenda nanjye sinatumye niwe wari ubivuze uti ngeze ahandi ndi mu cyiciro cya mbere kuri ubu iyo ukodesha kandi udafite akazi udafite n'umurima uba ubibaza ngo amafaranga y'inzu uzayakura usibye ubuntu bw'imana tuba twaramenye kandi dukoreye ukabonera gutuza ukwezi kugashira ukwezi kugashira ariko iyo ugiye mu muntu uba wibaza ngo amaherezo bizagenda none se kumva rwose nta aya mafaranga ko ari menshi cyane miliyoni urimo zirindwi na magana nudashobora kwishyura amaherezo buriya azaba ayahe nanjye ntabwo mbizi niyo mpamvu nahisemo kuvuga kujya ku kanguye ngo ku karubanda kugira ngo mbwire inshuti harimo abasubiza banteye inkunga y'amafaranga harimo abansubiza bansengeye harimo abansubiza wenda bakumva iki kiganiro akaba ati umuntu reka tumufashe wenda se tumuhe n'imirimo harimo abo imana yakoresha mu buryo yabakoreshamo bamfasha nanjye ntabwo mbizi ngo bizagenda bite ariko navuze ngo mbere y'uko bibye uko biba reka ntabaze imana ndayisenga buri munsi kandi nanayizeya ariko navuze ngo reka ntabaze n'abantu b'imana nihagira umutima imana ikoresha agira icyo afasha ibintu bitari byaba bibi ubu se uramutse ugiye gutanga ikirego bundi bushya byagenda bite ukerekana akarengane wakorewe kuko aka ni akarengane aka ni akarengane gakomeye cyane wakorewe bigeze aho uteza cyamunari cyangwa se ugurisha ibintu byawe byose hejuru y'ibintu utakorewe ntabwo ari ibyawe n'iby'urusengero urabyumva urabyumva gutanga ikirego byasaba no kujya no gushaka avoka uyu munsi ntabwo ufite ubushobozi bwo kwirihira nimvuga avoka ngira ngo abantu benshi baramuzi avoka wa umunyamategeko umuburanira yego ubu kano kanya nta mbaraga afite zo gushaka umuntu wamburanira kereka bwo nabwo kereka mbonye umuntu wavuga ati nzagutera inkunga ngufashe urumva ibintu byose se na yasabirize bigakunda kandi nabwo urabyumva uko biba bimeze ntabwo byoroshye kuko ayo mafaranga ari menshi cyane rwose komeza nanjye gutabaza ngo umugiraneza wakumva ibi bibazo urimo akumva hari ikimukoze ku mutima rwose yagira icyo akora ariko ayo mafaranga ni menshi niyo mpamvu njyewe nakugiraga inama ni wari ukwiriye kuko ibi ni akarengane wakorewe ni ihohoterwa niko nabyita kujya kwishyura umuntu utaragukoreye abo yakoreye akaba ari wowe babishyiraho ntabwo ari byo ntabwo ari wowe kujya kwishyura umuntu mu mufuka wawe atari wowe yakoreye ntabwo ari byo niyo mpamvu no kugira ngo umuntu
yikore agira icyo yakora sinshaka kuguca intege yabanza akareba atari ko si uyu muntu kuki yagiye mu uyu mwenda atariwe bakoreye urabyumva icyo nshaka kuvuga ibi bibazo mfite n'undi wakumva iki kiganiro azabyibaza yari kugurumba ntabwo wagombaga kuriha uyu muntu rwose wagombaga ahubwo gusubira inyuma ukarega banze kumwishyura ukavuga uti uyu muntu usigaye yakoreye urusengero ni mu mwishyure ariko ubwo ni umwenda urimo ibice bibiri harimo iby'uwo muntu hari n'ibya banki ariko hariho ibya banki ari nabyo ubu ngubu urebye uyu nguyu we twakomeza tukanaburana ubu uyu nguyu uyu munsi twaburana uyu mwenda wa ariko ibi bya banki nabyo byagiyemo kubera iby'uyu muntu amafaranga yose wagombaga kuguriha banki waragurishije ubiha uyu muntu ikibazo wacyumvise nubwo wacyumvise neza nacyumvise rwose wacyumvise pe so urumva rero iyo iby'uyu muntu bitangirwa hakiri kare ntekereza ko n'ibi bya banki bitari kuzamo n'iyo bizamo ntabwo yari kuba menshi kandi aba bantu ntabwo bari bafite uburenganzira bwo kukwirukana mu kazi wakoze iki se nta cyaha wakoze ntacyo urumva ibyo bya banki byazanywemo na ziriya ngaruka niho niho ndangije nta kazi n'akazi urabyumva ni ibintu bikurikiranye kandi byose bibabaje ntabwo byoroshye ubwo abo bantu se bagukora ibi bintu bo muri iyo cece muri urwo rusengero muracyabonana murabonana iyo mubonanye muvugana iki bavuga iki kubona ahantu bakugejeje bigeze aho utagifite n'aho uba ubwo bigenda bite ariko ko wagira ngo ubu ngo binaha ibyo bibazo uri kumbaza iyo mvuye aho ntuye nkajya ahandi ibyo bibazo uri kumbaza ni byo abantu bambaza barambaza ngo ubuse ngo bimeze bite nyuma y'iki gihe abayobozi bawe muravugana iki se baraguhamagara ngo ugaruke se bimeze do ukuru kuba kwibaza n'abo duturanye iyo mvuye mu gace njya mu kandi abambonye twakoranaga bari banzi bahita bambaza ngo se abayobozi bawe ntacyo bakuvugaho ntabwo baguhamagara ngo ugaruke mu murimo ubu rero mu gusubiza ikibajije navuga ngo turavugana gusa icyumweru kiragera nkajya gusenga nk'abakirisitu bandi basanzwe hanyuma nyine igihe cyo gutaha cyagera nkataha ariko ubwo icyishishikaza uyu munsi ni ukubona aya mafaranga yo kwishyura banki nkumva nibura nkirambise na banki nkumva umutima uraruhutse kuri banki hanyuma ibindi ubwo byo gusubira mu murimo byo kurebana n'abo bantu imana niyo izi uko izabirangiza bo muvandimwe rero ubwo reka dusabe abatwumva abakumva abumvise ibibazo uyu muvandimwe afite ibibazo yagize harimo amafaranga ya banki agera kuri miliyoni 600,000 z'amanyarwanda harimo iyi miliyoni imwe harya nayuzuza ziriya miliyoni 12 ndabona ukuntu kuvuga ngo totari urimo amafaranga miliyoni 7 n'500,000 n'andi harimo ayo ya banki harimo n'aya banki yose na yuriya mu rwiyemezamirimo ntabwo byoroshye ntabwo najyaho kukubeshya rwose situwasiyo urimo ntabwo yoroshye ariko ngo ntakinanira imana reka tubihe imana sinzi niba watanga telefone yawe hagize uwakwifuza kukunyuraho akaba yagira icyo akurebera hagize umuvandimwe uwo ari we wese wakumva yapfumbatura igipfunsi akagira icyo agufasha
Urumva watanga telefone yawe mbere yuko ngera ku cya telefoni ni ukubanza gushimira abantu bose bateze amatwi iki kiganiro ntanga no kubabwira ngo igihe turi kuri iyi si igihe natangira uyu murimo narwanyije Satani ndamusenyera ahantu henshi navuze ubutumwa abantu barakizwa bigeze ubwo na warakara anyura mu bantu twakoranye cyangwa na n'ubu turebana bimbera nka bya bindi bya Yobu ngo yari umukiranutsi nk'uko tusoma mu gice cya mbere cy'igitabo cya Yobu yari umukiranutsi aranakize yubaha Imana yirinda n'ikibi ariko Satani aramusaba amuteza ibigeragezo birimo gutakaza ibintu n'abana na wararwara rero bamenye ngo igihe turi kuri iyi si abumva icyo kiganiro bamenye ko Satani ari hatugerageza kandi ariko icyo ducungiraho icyo ikintu twizeye ni uko Imana iri hejuru ya byose kandi umwami wacu Yesu Kristo yatsinze urupfu atsinda na Satani turizera ngo uko bwije n'uko bukeye turiho ku bw'Imana ntabwo turiho ku bw'abantu cyangwa turiho ku bwa Satani. Icya kabiri mu ibaruwa Pawulo yanditse Abakorinto igice cya 8 umurongo wa kabiri kino uhereye ku murongo wa mbere handitsemo ko Abanyamakedoniya igihe bari bafite ibibazo bikomeye ngo bari bafite ibyago n'amakuba n'ibigeragezo ariko baratanga kubw'ubuntu bagira bafasha n'andi matorero y'i Yerusalemu arakibazo. Ni ukubabwira rero inshuti zanjye kandi inshuti za Kristo turi kuri iyi si duhura n'ibigeragezo binyuranye ariko abantu b'Imana nanone hari agatabo mfite kanditswe muri 95 kanditse ngo abantu b'Imana bagiye bamwe baravuga ngo ntabwo ariko uyu munsi abantu b'Imana baracyabuze abanyumva mumenye ko muri abantu b'Imana mukorera umugisha reka mvuge ngo muse n'abanshoramo Imana Data wa twese nitabishyura ku giti cyanyu izishyura abana banyu izishyura abuzukuru banyu mbese abazabakomoka hose izabishyura ariko mu ntengere cyane cyane murengera n'icyubahiro cy'Imana kandi icyo waba icyo ari cyo cyose reka ijisho mu kinyarwanda bavuga ngo kanga mu jisho ntikanga mu kanwa icyo waba ufite icyo ari cyo cyose ukakifashisha nagushima Imana yaguha umugisha kandi igahabwa n'icyuro. Icya kabiri ni ukubasabira umugisha telefoni yo numva ntayitanga iyanjye ahubwo twakoresha ya Tabitha Gwiza yayitanga akaba ari we kuko ni nka ambasaderi n'ubundi ni wawe umuvugizi w'abatagira kivugira kuri iyi radiyo iteme numva yatanga ize noneho ufite ubufasha bwo kumfasha ubwo aribwo bwose tumuhurizaho turamwizeye ubufasha yazabushyikiriza nazamuha nomero yanjye mu gikari noneho ubufasha bwaba bwabonetse yaba rimwe yaba uko Imana izabemeza mu mutima ngo mumfashe ngo mumushyikirize hanyuma nawe azabungezaho ndabizi kandi umuntu abare mutabaye Imana mugiriye Imana muyigurize kandi ndabizi ko izabishyura rero numva batanga nomero zawe ahasigaye nkabasabira umugisha. Mbaho urakoze cyane Kamana Wilson pasiteri ukuri wahuye n'ibigeragezo ariko muvandimwe wese ukumva nk'uko ubivuze neza nta nubwo nari nkwiriye kubisubiramo ngo ntabwo uravuga uti icyo umuntu yabona cyose nimuterwa ubwoba n'uyu mubare w'amafaranga avuga arimo we aravuga ati icyo waba ufite cyose ageze aho asaba ati nyaboneka mwebwe bavandimwe mudukurikiye ageze aho rwose yifuza ko icyo wabona cyose wamufasha aravuga ati ndabashimira kandi n'Imana iri mu ijuru irabashima. Wilson rero reka ngushime cyane kandi ngo ukomeze n'umuryango wawe nihangane ibi ni akarengane mwahuye nako ariko wibuke icyo prokireri yambwiye yarambwiye ati muri uru Rwanda ntago ari uwo muntu urengana wenyine ni ukuvuga ngo hari n'abandi turabizi ko akarengane ko karenze urugero muri icyo gihugu
nuko bamfasha gusa batiteye ku bindi byabaye batiteye kuki bakamfasha wene nimara gukira nzagaruka nshime nzagaruka nshime radio iteme nako si kugombera gukira inkundi yari yose nzabona cyangwa ngiye kubona uko Imana izabakoresha hazabaho igihe nzongera nsabe audience hanyuma nze nongere nshimira Imana kandi mbaye nshimye mwese abatwumvise n'abagize umutima mwiza n'abagize akababaro ibyo mwibazaga n'umuyobozi ikiganiro yibazaga ngo na karengane yego nibyo ariko nahisemo kugira ngo ntungane hanyuma ibindi nzabihimana rero muyobozi w'ikiganiro nagira ngo mushime uburyo mwanyakiriye kandi nsaba kugira ngo Imana Data ibahe umugisha ibarebe neza mwibwe n'imiryango yanyu irebe neza abantu bumva iradiyo n'abatangaho ibiganiro bajye batangaho ibiganiro byubaka Imana ibishimire ibahe umugisha wayo bamurikishe mu maso hayo uko bwije n'uko bukeye niyo gucika intege niyo kurambirwa kandi icyo mugamije muzakigeraho kandi Imana izabafasha gukosora ibitagenda neza Imana ibagire neza mwakoze Imana ibahe umugisha namwe murakoze cyane mwakoze namwe ubwo rero Imana ibahe umugisha reka ntange telefone yanjye 22 26 24 6 5890 wakwifuza kugira icyo yafashishe umuvandimwe akancishaho ubutumwa bwamugeraho rwose nta kabuza hagize n'uwakwifuza kandi kumwiciraho ku giti cye telefone ye abimereye uburenganzira nayitanga ariko mu gikari ntabwo kubera umutekano we ntabwo ari byiza kuyitanga ahangaha kuri radio asigaye rero Imana ibarinde murakoze cyane wowe uhora utekereza abababaye abatabaza ugatabara Imana igikuba imbere n'inyuma ndabashima cyane ubwo rero ikiganiro cyacu kirarangiye reka mbashime cyane mwebwe muhora muturi hafi muhora muduteze amatwi muhora muduha ibitekerezo ni ukuri n'ibintu bidukora umutima igihe cyose aho muri hose rero nk'uyu muvandimwe Pasteri turi kumwe iwabo burije cyane ahubwo urariraye reka ngo ijoro ryiza Pasteri Kamana Wilson n'abandi baraho bukeye tubifurije umunsi mwiza mwari kumwe na Tabitha Gwiza mu kiganiro ubumuntu mu bantu Imana ibane namwe cheke ukene ntuvuge ufushu wawe ntumushyingure ntumuririre oya oya ndabyanze Nanze no kuba kagahumeka.